Sisi so, five billion once kabisa naona tu wewe numono. Ni Michael Jackson uchigari. Kamera manager hano haje hano hapi kabisa. Ase kuchire che kubyina ma. Fresh fresh. Once once ujira kandi karimba kandi ujira kandi karimba. Nono nje kukora ya marushanwa nono va hano va hano va hano. Bimeze bite. Fresh samwe zimya kula dogat zimya kula dogat. Ugiye gukora amarushanwa uyu mutipe mu kanya kunyemera ngo azikubyina eh tujye kurangira none mwembi nti nushobora gukoma undi mukubyina akano karahari akano karahari akano karahari ibintu bishyo ukunda kunywa iki nkunda kunywa gaturbo kingi gaturbo kingi uyu ngo yambwiye ngo nkwa kambuca kogera hano hafi ariko akoreye musaza atakonje bakwita mu kibanzu twe bakwita musaza afite ubwoba afite ubwoba yagutse kandi twe gatuba turi ingabo zishoboka zifite n'imbaraga nge banyita muhire Emmanuel muhire Emmanuel kabisa mu Emmanuel ko rera yese ko mbona uri na vibe za danje gucya nge ahubwo vazanje zikura ku mana kuko nizo zimeshe imbaraga imana yagwesha imbaraga ko shaka kufita n'imbaraga za danje kuri cyo nago nge ndi Samson cyane twe Petero Luka nge nkora akazi ku iteka imana bateguye mu tono nyibyuka mu buriri mu rugo ariko nge witeka imana rakoze ambesha iteka jose niko bemeze kabisa n'umuziki nkora nge mukora nge w'umusurutse ku mana kuko nta bushoze ufite ko mufite nabi mwana wagiye hirya gato kabisa wagiye hirya gato nta bushoze umuziki ufite mu maguru yanje nge na itangazo nyeretse beat na gukwereka gakore bitangaza twagiye kuri bitangaza maje nka beat okay yeah ikintu ngiye kukubaza ngiye nkundi turbo king cya gisimba cyitwa king kuki ukunda turbo se turbo imavu nyikunda nuko ari ikinyuranyura ni ikinyuranyura noneho tugiye gukoreka dukore show niwe mutipe nari mujyanye ahantu hari hepfo uyu mutipe uri kubona narakana mwemera agiye kugenda afateyo tubanze dukore show nari ndagenda ngufatira kandi kantu ariko nari tujyayo turakora n'indi show bya danje ibintu byose ni fresh nyene nge nago njya mfata ko fata gucyo kuko nimo ngankunda turbo king uramutse ubikoze nakwereka break zi inyamerika ako shobora kuba umubyinnyi wa danje kujya wasigaye wishyuza kubyina ubundi mfite so nge nago nishyuza amafaranga wishyuza turubo nge nshobora kukubwina uri amaturubo kujya imitsi irambuke kujya imitsi irambuke imitsi irambukwa na turubo nta kindi kinyobwa nta kindi kinyobwa gishobora kujya mu mubiri wanjye turubo kingi ingabo y'amahina ndetse kugira ngo utume abantu bishima bigenzo icyo kintu uvuze ni cy'uwiteka imana kubitamo beat gato kubitamo beat gato nge nanjye nyitabire mu maguru yanjye uhitabire mu maguru nimba ufite icyuma reka uzi ingoma hano nkwereke icyuma n'abantu ako hano hano nabona gufite icyuma reka twifashishe kintu uzi ingoma gato none nge nakwereka ibintu ukeneye ya iyo nage nikunda iyo cyane cyane abazungu inge ok twagiye Undi ushaka kugenda neza uriyoroshya yayi Yusuf Bana ok twagiye kompetisiyo twagesha undi mubyinnyi wa kabiri yaguyemo uyu mujama aragukangira akaranga shapo ntabwo yakaranga uyu nguyu ni umwana asa kuki mwita umwana kurusha aha ngaha icyo ngiye kumwereka kurusha kubyina abana arashona arashona nyine ahubwo tunareba harangiye abantu harangiye bahita banabinyigira kabisa urabona ko hari imbuto zimwe anabye imbuto mana sirana kandi ntabwo tugira amafaranga ndafite yashyize hano yana kanu batse ko n'abite mimbo cyane ibyo bintu bite ya bito wado turakora turakora nanoza reka dukore na sound na ndirimbo ariko sako kado biro gutume turbara ruguru yego sha ari ibintu biryoshye turbo king ni mwana twituma ni abanose barayemera kana bihiye ibisembo ibyo okay ufunze ko ufunga ko muziki reka ngo yabaze ko nta kintu ufite ko kunywa funga ko muziki wakozanira turbo njye wari kuyoboye funga ko muziki wakomazanya mu maguru yanjye ati nyungu teka imana ndagutsinze kuko ni imana bagiye kwiroha mu mukoki biti bacika ganyere dukubite za pazanyu oya mbere kudutuka banza dukubite za pazanyu uretse njye nakuyo banza twagiye eh nakuyo njye nakuyo ngakubita bakubite pa fasha no kujyana twagiye kurayo kopya twagiye sha ako reka nyi twaze batayinge mbabarira isigara rwo kuko wenda gukeneye fasha hano fasha hano fasha hano fasha hano fasha hano eh ndio umuntu ajakeneye guhangana nanjye kabisa eh twagiye